Imana imbabarire ubusambanyi. Imana ikubabarire. Imana ikweze. Amen. Ariko mwabura warakuye. Narakuye. Imyenda yose uteturura. Ndakuramo. Ye. Byose. Ubwo si ukujya gukora imyenda yo utari waraguze, wumvaga uri gutekereza iki? Biranagana. Eh, Biranagana. Sha, nywa inzoga. Imana ikubabarire. Unywaga ibihiri bingahe ko ndi kubona ufite indiri ng'ibitera nawe wibeshye? Itisi, ndavugana itisi nisi madamu pasiteri ndi kumwe nawe, ndakwinginze ngo ngarukire ujya mu nzira zanjye, ndi mu marembo mureke ndumva abana bawe. Yego, ibyo birahagije, rekerera aho, rekerera. Itisi ni Shaka kubona Imana. Ndashaka kubona Imana. Kamera cyangwa byorohe, ndashaka kubona Imana. Ndashaka kubona Imana. Kamera cyangwa byorohe, ndashaka, kamera cyangwa byorohe, ndashaka kubona Imana. Ndashaka kubona Imana. Bikomere cyangwa byorohe, ndashaka kubona Imana. Kamera cyangwa kubona Imana. Bikomere cyangwa byorohe, ndashaka kubona Imana. Bikomere cyangwa byorohe, ndashaka kubona Imana. Imana we, hari Imana. Hari Imana we, hari Imana. Hari Imana we, hari Imana. Hose kurinda njyewe, hose kurinda mucumba, hose kurinda waramurinze, hose kurinda uraturinda, hose kurinda Mana we, hose kurinda Mana we, hose kurinda, uzi kurinda, hose kurinda Mana we, hose kurinda Mana we. Amen, amen. Reka twicare mu byicaro baduteguriye. Yego. Bo twakire pasiteri Bazivamo, ndi kubona yakereje mu byicaro bye aho ageze imbere mu materaniro. Reka tumwakire adusuhuze nangiza tuyobore amateraniro. Ni karibu. Mwa abakirisitu mwe, ubwo njye ni pasiteri Bazivamo, ngaba nicaye mu byicaro. Mwicare, mufate ibyicaro byanyu. Murakoze. Buriya rero uvuga ngo pasiteri iyo ageze mu masinagogi, abakiritu amaboko hejuru, ewe. Ndayo, ndayo. Mwale cy'amafanira. Ndayo. Nyaga. Bo, eh? Bo, ariko rero ngeneye mama pasiteri. Ngeneye mama pasiteri. Kuva kuri wa munsi nibwo twabonana. Kuva kuri wa munsi nibwo twabonana. Kuva kuri wa munsi nibwo twabonana. Kuva kuri wa munsi. Yego, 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 yego. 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 Gera hirya. Weza zisanyari koko. Amen, amen, amen. Amen, amen. Pasiteri ajya mu mwuka. Pasiteri we, mbanurire. Imana iravuze ngo uzajya ibijumba ariko ndamushogora. Madamu, ndafashe indobo y'Imana. Mbashe indobo y'Imana. Amen. Bakristo, haleluya! Imana iravuze ngo ntacyo muzabura muri kumwe nayo. Ntacyo muzabura muri kumwe n'Imana. Ndacyo. Nanjye pasiteri ntacyo mwabura muri kumwe nanjye. Oya, twakibura turi kumwe nawe. Amaturo nzabahaho. Abaye. Aha turashize noneho. N'abatetse ngo abasangize amaturo. Yagiye kuyanywera inzoga. Turayakubaza. Turayakubaza. Muyambaze witonde. Ijana ryanjye nari Bagiye kuyabaha. Bitandukanye, ndabikubaza. Ni ukuvuga ngo ibintu byose tugomba kubikora oroganiye. Haleluya! Haleluya! Bakristo, haleluya! Turabizetsaya, turabishikera, turabizopayi yi, mujye murongeraho na turabizopayi, turabizopayi nawe. Awi. Abasambanyi mukure mu cyaha, igihe cyo kwihana duhita tubanguranya. Abasambanyi mukuremo abasambanyi. Kabyina abatetse ngo we. Abasambanyi mugira vuba. Nawe. Abasambanyi. Mukuremo mwihane mukuremo vuba. Ariko mwakiranye abasambanyi. Abanyazi bakuburira bihane. Imana itubabarire. Abantu bararaga batambaye amagarisi Imana ibababarire. Mujya murambara amagarisi ariko. Ariko. Ubusambanyi. Mwihane buri wese nakuremo icyaha cye mureke kundinza. Imana imbabarire ubusambanyi. Imana ikweze. Amen. Ariko mwabura warakuye. Imyenda yose uteturura. Ndakuramo. Ye. Byose. Ubwo si ukujya gukora imyenda y'utari waraguze wumvaga uri gutekereza. Biranagana. Biranagana. Sha bibaga bimeze utesha yo muri ko. No biryoshye pastor. Oya sha. Biryoshye. Oya mwa. No kubyana sinzi. Oya we. Biranurira. Abandi nimukuremo. Ako uzaze ngwere kubyo bigenda. Oya sisha. Abandi nimukuremo ibyaha byanyu. Imana imbabarire. Abaryi b'amaturo mukuremo. Nidaga kwavuka abana. Imana imbabarire kujya amaturo. Icyo cyarayamaze. Imana ibabarire. Mbona uva ngo ni ukuvuga ngo ibintu byose ni ukugira ute ni ukubikusanya. Mureke twihutishe iki amateraniro. Harimo undi muntu we undi nakuremo umusinzi kuramo. Imana imbabarire kunywa inzoga. Unywaga ibihiri bingako ndi kubona ufite indiri ng'igitera. Ntawe wibeshye. Ubwo amateraniro ni ukuvuga ngo abantu bose tugiye gusoma ijambo ry'Imana tubimburira kugira ute kujya muki mugahimbaza uguhimbaza. Tugiye gusoma Zaburi Zaburi ya kangahe ya 139. Umutwe wayo w'amagambo uravuga ngo Zaburi iyi yahimbwe umutware w'abaririmbyi ni iya Dawidi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uwiteka warondoye aremenya uzi ibyaha byarakagira utarakabi menya akagira utakihana yemwe indakekirira irahagije. Amen. Mbo ushinzwe kwakira korari muze mushyira akaririmbo turamye. Atsa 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 zimya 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 umuriro wa Satani. Mutuze. Mesenyari, bana banjye nabanye namwe, bana banjye mucyara mucema kero babwire mwumve mvugane namwe. Basenyeri bigisenyeri yisisisenyeri watinese ndavugana nawe pasiteri, nakubonye umuhate wagize, nakubonye umuhate wagize mu murimo wanjye, Umukristo w'imbere cyane. nakubonye N'amatorero nzagajya amazi. Nzaguramo induzi. Nibakure, nakubonye gucurangana kwawe umwete, nakubonye ndi kumwe nawe. Ndavugana madamu pasiteri, ndi kumwe nawe, ndakwinginze ngo ngarukire ujya mu nzira zanjye. Ndumumarire mu biganza. Mureke ndumumarire mu ndabana biganza. nawe. Yego yego, ibyo birahagije. Rekerera ma. Rekerera. Ndavugana namwe abasambanyi muri hano, mwihane, mwiyeze, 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 igihe cyo gutaha kirageze. Banywe b'inzoga muri hano hantu, ndababwiye ngo ndi Imana, ndi Imana ireba kure, kandi ndi Imana ireba ahiherereye. Ndavugana namwe, mumbe hafi, mungarukire, nzagumana nawe. Mwana wanjye, bana banjye, mutuze, ndi kumwe namwe, natangiranye namwe kandi ndasozana namwe, niko mvuganye namwe. Amen. Mana nziza. Amen. Urakoze kuvuganye n'umusitari wacu, turabigushimiye kuvuganye natwe turi abanyabyaha, ariko nubwo tutaretse gukora ibyaha, turakwinginze ukomeze utube hafi, tuzabisubiramo gakeya, ukomeze ubane natwe, nidutaha tukajya no mu byaha wabana natwe, niko turi gusabye tukwizeye mu izina rya Yesu. Amen. Bakristo mwicara mupfuka amabuno. Ariko uradututse. Bakristo nimupfuka amabu. Tugiye gusoza amateraniro rata. Ikibazo gihari. Ikibazo gihari. Imana yavuze ngo iri kumwe namwe bakristo bana banjye. Ni ukuvuga ngo abantu mwese mwateraniye hano mwa ino sinagogi, ni ukuvuga ngo Imana yabarebye, kabyina batetse yakurebye, kibakurira kureba, madamu pasiteri irakureba, undi hano ni kidihori, ni kidihori yakurebye. Yambonye no ku busambanyi bwanjye. Bo igera kuri uyu muhano, umuhubiri wacu, umuhubiri yakurebye, diyakoni irakureba wo ku ruhande, n'abandi muri mwazino sinagogi yabarebye. Nuko rero icyakurikiyeho mwarangije gutura, mushaka mwakwitahera, murakoze. Iryo ni ijambo ry'Imana ivuga. Amen. Gutyo Imana isoje amateraniro, mureke dusoze tuvuga agajambo k'Imana, dusenge kadusenge. Mana yacu, turi abana bawe, uturebe, turi abanyandege ngeya, aho tudashoboye aba ari udushoboza. Turagira ngo Yesu wizuye ku musaraba, nyabuneka nubwo gura musumari bagwibye, ariko bari bakugiriye baguhamburaho gumwe. Haleluya. N'imbabazi zo bakugiriye. Nibyo. Nibyo. Ni ukuvuga ngo umufundi uzamubabarire kuko yakukijije umusumari. Ibyo byose uzabirebeho mwami. Basiteri nubwo amaturo akajyaga, ariko uzamubabarire. Abadiyakoni batekaga ibiryo bari kubyirira, uzabababarire. N'abandi bose ndarondoye cyane, uzabababarire. Tugusabye twizeye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo watubambiwe ku musaraba i Gologota. Haleluya. Amen. Nuko dusoza amateraniro. Amen. Kora subscribe kuri Maison Zone TV.